Один на туз. Ангай, не взорвись. Сидел на ангай. На ангай, один на мой. Я ангай, мама, сидел. Я ангай. Я румгана, я фага, я жак, я наина мутанги жакари диен. Я загу камовазу тимгана, ангем гизенгуичи. Откайт авгатит куизе ване сири. Wamubaza ati siwigaga mu akanga akakubwira ati nigaga mu wa cumi uwo munsi mukuye ku ishuri yarambwiye ati ati ma uri kumva nti ma uri kumva nti ndetse none uyu munsi mwize ngo iki ngo twize ibiziga gusa ngiye ku kazi yaranyitegereje ndebye uko umwana ari kunyitegereza ndavuga nti si uyu mwana ko ari kunyitegereza guca ku mutima kubera yuko nari nakerewe ku kazi imvura yaho ziri kugwa nahise ngenda nambwira ntisigara n'ubundi yari asanzwe asigara hano ngo rero birangira gutyo iradukunda ntabwo nzibagirwa umwana wanjye iradukunda cyane ko nari naramwiyitiriye cyane ngafata ku zina ryanjye ngafata no ku zina rya se nitwa Irankunda yari yitwa Iradukunda mama we yitwa Arine yari yitwa Ariane ayo mazina yose nayo narayabifashe cyane ku mpamvu z'uko yari umwana wa mbere yankundaga cyane kandi nanjye namukundaga aho yabaga yagiye hose ntabwo yagombaga kuryama atamenye ngo papa ari heshe gusa kubyakira biragoye ariko mwese niko bigenda nari kuzababara ruko mushatse nkamubura ariko ubwo umwana wanjye namushinguye ndafite ibyiringiro yuko mu gitondo cy'umuzuko nzabona umwana wanjye amen eh uwo umugore wa mwishye se n'umwana we ubamaze gutabwa muri yombi rafunzwe ubu bari kuri station ya Ribu ya muhoza ubu niho bari bakimara kubafata ruko bafata umuntu bagahita yemera icyaha cyangwa se akakomeza akajijinganya akomeza kugora inzego z'umutekano barabyemeye cyangwa baragoranye nabo ubwabo barabyemera yuko aribo babikoze ntabwo babihakana barabyemera of course niba babyemera nkawe nk'umubyeyi uravuga uti murabona umuryango ntiwagize uvuga ko bazuti kuki mu mpekuye nk'umuntu dufitanye isano mwabikoreye iki Muranzi Yesu no mitsoboy P onika swema kije bakamba soza mana umugisha kandi ikomeze ibarinde n'urugendo TV ndagushimira ko subscribe bagankubwira ngo hahoronke mu byo ukora byose hari gihe abamahano abantu bakoyakira bikabananira abandi bakabyakira bakavuga bati nibwo buzima turimo tugomba kubwakira ariko ngiye byandenze ibintu byamaze kuba umurenge wa Shingiro akagari ni Gakingo umudugudu ni Mutuzo ni mu karere ka Musanze angana niho rero turi twamaze kwagera naho umwana muto cyane witwa Iradukunda Ariane w'imyaka 2 n'igice mwene Iradukunda Eliazari na Musabe Yesu Arine wishwe n'abaturanyi be umwana ndetse n'umubyeyi we twaje rero kugira ngo tubashe kubakusanyiza amakuru yose tuyamenye tumenye icyabiteye imva n'imvano y'ubwo bwicanyi bwahangaha so hanga turi rero kwizera ndeke kare kubabereka ni ku rugo rwabo babyeyi biciwe umwana tujye kubaganiriza mubashe kumenya byose so kwize let's go eh mwaramutse yego yego Zekomera cyane. Muramuraho. Yego yego. Uraneza. Heza kuske. Teka ryose. Amahoro. Yego. Komera. Yego. Banze mbasuhuze mwese ndebe bakore mu ntoki. Komera. Yewe mukomere. Komera cyane. Komera. Yego. Komera cyane. Yego. Aho mukomera nuko muri kuri fone. Mama mwaramutse neza. Yego. Namahoro. Yego. Nitwa Onika. Mwitwa bande? Nitwa Musabe Yesu Arine. Nitwa Musabe Yesu Arine. Twamenye amakuru mabi yuko ahangaha muri uru rugo ariho hari uriya Iradukunda Ariane. Uramwana witahiye yaratuye muri uru rugo. Nibyo koko? Eh nibyo uramwana witwa Iradukunda Ariane ni umwana wanje ari imfura yanje. Eh niwe mama we. Oh mama mumaze mwihangane.
burya mu buzima biba byose turabyakira umuntu aravuka akabaho igihe kikagera gatanu ubwo atashya kiri muto kandi mu buryo butari bwiza ariko mukomeze kwihangana so byaje kugenda gute rero kugira ngo Iradukunda Eliane abe yakwicwa muri rusange byagenze kugira utubwire nyine habaye mu gitondo ndamukarabye aje ku ishuri yari yigaga muri Garidien arangije kuja ku ishuri ubwo hari ni kuwa kabiri aja ku ishuri arangije kuja ku ishuri sata zarageze njya kumucura muri Garidien aho biga ndamusa namugejeje hano ndamugaburira ndangije kumugabura nk'umasace ndimvura ibiraguye imvura iguye ndavuga nti karenje kuryamisha umwana aruhura ubwongo ndangije ndagenda ndamuryamisha ndangije kumuryamisha kubera yuko ndi umutravayeri kora kuri Centre de Santé ya Shingiro ubwo ngubwo ndangije kumuryamisha saa kumi zigeze hafi saa kumi n'igice kwa yuko narinda akora izamu narinda akora nijoro umwana ndamubyutsa ise na wabaraje asanga ndi kumubyutsa ndangije kubera yuko yari afite imyaka ibiri n'amezi arindwi ndavuga ntabwo mujana ku izamu ndamusigamo hano ubwo ndangije ndakaraba ndagenda nja ku izamu umwana musiga hano mu mbuga kubera yuko hano inyuma mu baturanyi hariho akana bakunda nakana kaho muri urwo rugo mu rugo rwo bamwiciyemo ubwo yahise ahagura ubwo namusize hano kwako bamenyeranye yahise agenda n'inyuma y'inzu aje aho ngaho muri urwo rugo agiye muri urwo rugo ubwo nari nagiye kwizamu nimugoroba saa kumi n'ebyiri hafi na mirongo ine sekuru nibwo yampamagaye sekuru tubanamo hano mu rugo kurako nje mba mu inzu waba hano ubwo arampamagara ati k'umwana twamubuze ndangije ndamubwira nti umwana yamanje yambaza ati se umwana wamujanye ko twamubuze ndamubwira nti ntabwo namujanye namusize aho ngaho mu mbuga ubwo barangije se ntabwo ari yakaje ndamwakura nti umwana ko bari kumbwira ngo bamubuze nti none watawukaje kureba umwana ubwo ise yaraje kubera yuko hari mubyara we bakundanaga bakeka yuko yaba yamujanye akaba yagiye amuhetse duturanye ubwo rero igihaze mubyara bavuga ati ntabwo nigeze mubonaho ntabwo nari namujanye ubwo bakomeje gushakisha amago gose barazenguruka hose hose barashaka mu baturanyi hose hose bagera mu ngo hose hose barahagera barangije kuhagera mu ngo hose nyamara bamwe bakavuga bati umwana yari ari gukinira mwarura rugo ubwo bavuze bati yari gukinira mwarura rugo babaza kubaza bati none kuba ari kuvuga ko umwana yari gukinira muri uru rugo bimeze gute nuko maze uwo muhungu arangije arasubiza ati natumye abani mbada kubera ko urukumva yari ariyo ari batatu atuma akana kabo kabucura nakandi baturanye abatumi imbada hano hepfo haramunyuze hepfo hariho nk'agasantire akwaka no kazu kari hano hepfo ubwo arangije kubatuma imbada yarabatumye umwana musigarana mu rugo ubwo ibyo yamukoreye abana baje kuza ntawe bongeye kubona mu rugo n'ubwana butoye ubwo rero arangije ati nabatumye imbada barangije kugenda umwana agenda abakurikiye ari kurira ntabwo nza ahantu yagiye niko yashubije abo bari bari kumubaza bati sino n'uwo mwana ari ubwo habaye saa tatu n'igice ndi kwizamu z'ijoro bakomeza kumpamagara bati nyamara umwana twamubuze nahise mva ku kazi iryo joro ndaza ngeze hano turashakisha tugenda ahantu hose turaheba nyamara uwo muhungu yari ari iwabo ubwo twari turi gushakisha gutyo ari iwabo bigeze mu masaha arindwi baravuga bati kuki umwana yari ari gukinira hariya akaba ari kuvuga ngo umwana yanyuze aha amago yose tukaba twagezemo tukaba twabuze umwana yanyuze hano mwaka agace ntihagira umuntu n'umwe umubona ko abantu bose bari kuvuga ngo ntawe twabonye ubwo nibwo basubiyeyo umuhungu ati rwose yagiye ari kurira ati ntabwo yigeze agera hano ubwo hari undi muturanyi waho nawe yari aragiye hano inyuma ku gasozi aho abo bana banyuze arangije aravuga ati nyamara nubwo uriya muhungu ari kuvuga ngo umwana yakurikiye abo bana ari kurira ntabwo abo bana banyuzeho narindagiye intama batambutse bonyine kandi aho yari aragiye hari kureba kuri urwo rugo umwana ntawe nigeze mbona abakurikiye ntawigeze abakurikira ati umwana bishoboke kuba ari haramwarura rugo
ubwo ngubwo byageze saa 9 z'ijoro uwo muhungu nawe byageze saa 7 baje kumubyutsa baragenda mu magogosi no ruguru baraheba tubonye saa 10 zigeze turavuga tuticho ngaho ni mugende nimba hari umuntu wamujanye mu gitondo aramuzana ubwo tuja baragenda abaturanyi bari baturi gushakisha natwe turaza tuza hano mu rugo nyamara ntabwo twigeze kuryama umutima gwari guri kuturya bwarakesa 11 mpita mpaguruka ndangije guhaguruka ndagenda mu bitari munyinyu harimo ibitari hose hose ndashakisha ndaheba ubwo mu kugaruka uwo muturanyi wavuze ngo yararagiye ntambwe waruragiye ntama akavuga ati ntabwo nigeze mbona umwana mukurikiye nibwo yongeye kubivuga ndi kubyumva ati ntabwo yigeze abakurikira umwana ati umwana bishoboke kuba ari mwarurarugo ubwo narahaguru aho nari ngeze nahise ngenda njayo mu rugo rugo ngeze mu rugo rugo nsanga nyamara hagikinze ndangije ndavuga nti muraho ntaje kuvuga ngo muraho umuhasize ubwo barikiriza nyina n'uwo muhungu bahita basohokera rimwe nyamara bahise basohokera rimwe nitegereje mu mbuga mbona ahantu haracukuye haracukuye mbega haracukuye ndangije nditegereza ndavuga nta hantu nubwo hacukuye ntabwo bwaba ari ubuhoro ku mutima ntabwo nahise mbivuga kuko namanje nahengeze inyuma y'urugongo ndebe wenda nimbari yarinda mu bura mbona aho hantu haracukuye ubwo ndangije mba ndagiye mfata igiti ngo mpacukure ndebe mugenge kuhacukura sinzi umuntu wavuze nko hirya atumwana bamubonye mukadahenda ubwo ca giti nari maze kugifata ngiye kuhacukura ubwo banya kwebatirine we batumwana abonetse mukadahenda ca giti nahise ngiterera niterera hejuru ndiruka ntikanje kureba iyo umwana wanje bamubonye ubwo ndangije ndamanuka manukana na mukeba wanje mugiye tugeze iyo hepfo umugabo wanje barampamagaye ati uwo muntu bavuze ku mwana bamubonyeho ntabwo ndamuhamagaye nsabye nimero ye ndamuhamagaye ntabwo umwana ntabwo ari yari ni mugaruke ubwo nkubwo barangije kumbwira bati ntabwo ari we nyamara ntitwanyurwa turakomeza dupfa kumanuka tutika tuje gupfa kubaza nyamara agatima karongera karaza mpita mpamagara umugabo wanje ndamubwira nti nyamara agenda mwarurarugo hari ahantu nabonye mu mbuga hacukuye uhagere urebe hari ahantu ikintu gihari ubwo umugabo yaragiye agezeyo ati yemwe ati none hano hantu uko hameze gutya ni ibiki ubwo nkaho ku fantasi hari akantu bari basa nkaho bahomye ubwo uwo muhungu aramusubiza ati hano nari ndi kwacukura umucanga wo guhomesha harakwira fantasi ubwo amaze kumubwira gutyo umugabo kwa ko yari yataye umutwe anamera nkaho yizonge agiye inyuma y'inzu mu mirima ati kandebe nimba wenda ariyo bamutaye umwana wanje ubwo yagezeyo ageze igitima kiramurya biranga arongera hitagaruka muri urwo rugo mu kugaruka muri urwo rugo hahandi hari ryataka mu kugaruka agarutse asanga bamaze kuhacukura ryataka ryose bahari havanye hariho iki hariho ico ati none ko narimvuye hano hari hatwikiye none bigenze gute habaye iki umuhungu ubwo nta kintu ngo yamusubije yageze ubwoba ubwo ahita afata uwo muhungu umugabo wanje amujana mu nzu ngo bagera mu cumba ca mbere baratorosha baraheba bagera mu cumba ca kabiri baratorosha baraheba bageze mu ca gatatu mu gutorosha abona umwana ngo bamutereye hehe munsi y'uburiri mu ntarure abahita mubonamo gutyo uwo mwana ubwo yamubonye gutyo ibitaka byari bimwuzuyeho mu bigaragara iyo duhita ducukura aho hantu ubwo nimwe bishoboka kuba yararaye muri ico cobo ubwo mubonamo gutyo okay umubona se mwabonye baramwishya gute like kwica umuntu mu buryo bubi bw'agashinyaguro aho kumenya uburyo bamwishya mwabonye baramwishya gute tukimubona kubera yuko yarasa nkaho bamuraje mu bitaka ntabwo twamenye tuti uyu mwana bamwishe gute cyamba byagenze gute ntabwo twahise tubimenya kuko waratwikururaga wareba uko ameze mu maso nibyo bitaka byose bimwuzuyeho ugahita utwikira nyamara ebwo habaye nko mu saa 3 hafi saa 5 abayobozi baraza umwana baragije baramufata tumumanura mu mujyi muri moro tugeze muri moro niho navuze ntikanje kureba icabacisha umwana wanje
ubwo ngubwo ngiye kumwambika twagezemo naritegereje nshakisha ahantu hose nta gikomere na kimwe namusanganye uretse yuko nabonye inzara nkamuno mu zosi nizo nzara nagenda abonamo naho nta gikomere yarafite hari abantu benshi bibaza bati se hari amakimbirane mwe mufitanye nk'imiryango kujya bindi bavuga ngo bashaka kwimuraho cyangwa ngo nyamaswa n'umusambwe mu banyamwe twara abaturanyi banyu nyine uwo muturanyi ubundi ni uwo mu muryango nashakiye ni uwo mu muryango w'umugabo ariko urwo rugo bakunze kwiba kubera yuko umugabo wanjye ari umukuru w'isibo iyo bibye bakabafata bahita bakura umukuru w'isibo ni uhita ugenda akaja kubikemura bakwiba akagenda akaba ari ubikemura yigeze no kubasanga mu murima w'umuturanyi bari kwibamo ibigori ubwo yakura uwo muturanyi arangwa ati dore ibigori byawe babyibye ubwo ngubwo barangije ubwo ibihano byarahabaye bati ntuzongere ubwo rero nimba ari ako kantu babitse mu mpanga zabo ntabwo twabimenya kuko njewe ndangije imyaka itatu hano hafi n'igice uwo mudamu ntabwo nari nagatukanye nawe nta nubwo twari twakavuganye nabi nta kintu kibi yari yakankoreye nta bindi bigaragara wavuga ngo nyamara bahigiye umugabo baramubwira bati azabona mbabwiraga umugabo bati uzabona ibyo ukomeza kudukorera udutanga basi sara kandi kandi amusigaranye niwe wari imfura kamvugishe n'umugabo wawe ndabona nawe ahari umve nawe icyo abitekerezaho bagira ngo garukeho komera aramutse neza mu kwihangana yego nitwa Irankunda Eliazere rero na mbere nabanza kubihanganisha kuko kubura umwana wanyu w'imfura biragoye kubyakira ariko nyine ni ugukomera kandi mugasenga kandi ni ugutuza iyo byabaye urabyakira umudamu wabambwiye inzira y'umusaraba mwaciyemo kugira mubashe kuba mwamenya icya icyumwa uko umwana wanyu kukumara mwamubuze nyine menye uko yapfuye wowe amakuru y'urupfu rwe wayamenye gute wayakiriye gute na nyuma yaho none ubungubu bikomeje kumera gute uko byagenze umwana twaramubuze mu ijoro ryo kuwa kabiri nimugoroba isaha ya saa kumi n'imwe nibwo umwana yabuze gusa twagerageje kumushakisha ijoro ryose turamubura bukeye mu gitondo kwa gatatu munsi w'ejo nabwo tubyuka turashaka turamubura tuza kumusanga mu rugo rw'umuturanyi witwa Nyiraruvugo Oliva aho bari bacukuye icobo bamushizemo arimo yaraye gusa ntabwo twasanze ari muri icyo cobo kuko ahuko twagezeyo mu gitondo tugezeyo dusanga hari ahantu hacukuye tubabajije mbese hari ahantu ko hacukuye baduha amakuru yuko bahacukuye bashaka umucanga wo gushyira ku fondasiyo kubera yuko rero fondasiyo yari igaragara ko kuko hari ahantu bakoze twaragiye tumaze kugenda ariko umutima uranga ubwo twongera gusubirayo dusubiye dusanga amaze gucukura hahantu dusanga harasamye nibwo nahise mfata uwo mwana ndangije mwinjiza mu nzu umwana wari uriyo ndayishimiye tumaze kwinjira mu nzu tujya mu cyumba cya mbere tuburamo umuntu tujya mu cya kabiri tugeze mu cya gatatu dusanga umwana ni mwari bamusize munsi y'igitanda arimo yari amaze kumushira ni ukwihangana madamu wavuze ko nka bakwiciye ari abo mu muryango wawe abatwiciye ni abo mu muryango wanjye ni umugore wa mukuru wanjye wo kwa data wacu ndamukurikira nkabangusaba ko uwo mugore ni mukuru wawe mukuru wanjye nko kwikora mu nda madamu ati bari baraguha igihe batuzabona munsi umwe nigeze kujya mu kwanjye nari nteyemo ibigori nsanga ibigori byanjye babimaze ubwo icyo abikoze njye sinafatamo umuntu ubwo igihe ndi kuvamo ngeze mu k'umuturanyi nanone nsanga ahuko mukwe nawe bari bahamaze mba nsanzemo uwo mujura ari mwari
noneho ndangije ndamugende ngomba kuguhururuza kuko ndamutse natanze amakuru ntabwo wazakira wari numufutanya cyane ubwo ndangije ntanga makuru icyabikoze ico gihe uwo muturanye nawe yababereye umwana mwiza ntiyabacisha amande yabahaye imbabazi ariko kubaha imbabazi kwabo ntabwo bigeze babyakira muri bo kubera yuko nari maze kubatangira amakuru nyina w'uwo mwana yaraje ari nimugoroba arangije araza antukira hano mu rugo abaturanye barabizi cyane ampigira ibintu byinshi arangije arambwira ati nushaka utuze weho turaturanye Ovu ati turacyavomera cyangwa turacyahahira. Mukuza se mukuru umwana ugira ukurikije ukuntu baguhigiraga niki ntimigeze mukeka bwa mbere ukavuga uti nyamara bangaba kuba barantampigiye nibo bashobora. Ntabwo ibyo ngibyo nigeze mbitekerezaho cyane ko banyerekaga yuko ari abantu turi kumwe cyane ko n'umwana yari asanzwe ajyayo abana be bakaza hano mudama agateka akabagaburira n'uwanje akajyayo bakirirwayo bakirirwa bari gukina ubwo rero ntabwo twigeze tubi nigeze ntekereza ngo niyari cyangwa se ngo niyo yahutariye ahuko amakuru nyirizina impamvu twakomeje kwibandaho kwibandayo yuko twabazaga abana bakatubwira yuko ariyo yarari gukinira mwayo masaha ya saa 10 Okay, birumvikana. First of all, ndakwihanganisha uyu buzu umwana w'imfura no ku mugabo bagabo dukunda abana bacu babakobwa cyane. Kiba ari gikomere nyine nubwo amarira y'umugabo atate mbajyanze ari kumanda bizi urakomerewe imbere komeza wihangane. Ariko nkibaza nti hari abandi babyeyi badukurikiye kugera birinde nk'ubwo bwicanye kuri wowe ni iki ubuzu umwana ukomeye cyangwa se umwana wawe w'imfura of course birumvikana ni iki uzajya komeza kwibukira ku mwana wawe w'imfura Iradukunda ntabwo nzibagirwa umwana wanje Iradukunda cyane ko nari naramwitiriye cyane ngafata ku zina ryanjye ngafata no ku zina rya se nitwa Irankunda yari yitwa Iradukunda mama we yitwa Arine yari yitwa Ariane ayo mazina yose nari narayafashe cyane ku mpamvu z'uko yari umwana wa mbere yankundaga cyane kandi nanjye namukundaga aho yabaga yagiye hose ntabwo yagombaga kuryama atamenye ngo papa ari hehe gusa kubyakira biragoye ariko mwese niko bigenda yego nari kuzababara ruko mushatse nkamubura ariko ubwo umwana wanjye namushinguye ndafite ibyiringiro yuko mu gitondo cy'umuzuko nzabona umwana wanjye amen eh uwo umugore wa mwishe se n'umwana we ubamaze gutabwa muri yombi urafunzwe ubu bari kuri station ya Ribu ya muhoza ubu niho bari bakimara kubafata rukuntu bafata umuntu bagahita yemera icyaha cyangwa se akakomeza akajijinganya akomeza kugora inzego z'umutekano barabyemeye cyangwa baragoranye nabo ubwabo barabyemera yuko aribo babikoze ntabwo babihakana barabyemera of course niba babyemera nkawe nk'umubyeyi uravuga uti murabonawo umuryango ntiwagize uvuga kubabaza uti kuki mumpekuye nk'umuntu dufitanye isano mwabikoreye iki kubw'uko nari nkomerewe mu mutima nta n'icyo kuvuga nari mfite nta nubwo nigeze nibura wenda mbegera ngo ngire icyo nababaza kuko nari nkomerewe cyane mu mutima ubuyobozi ubu ngubu buri kubabwira ngo iki ubuyobozi n'ubu tuvugana ubu ngubu ngiye kujya kuri Ribu bari kumpamagara kuri station ya Ribu ya Busogo bari kumpamagara ngo hari amakuru banshakaho kugira ngo bakomeze bakurikirana icyo kibazo bacinjiremo nyirizina bababaze icyabateye guhungabanya umwana mutoye okay nakubwira nti murakoze kandi mukomeze kwihangana akamvugishije na papa wawe cyangwa se umubyeyi wabuza kuzukuru nawe ambwiye impumbero ye turabashimiye Imana ibahe imigisha ikomeze kurinda wihangana ukomere yego yego iminsi irahari umwana ari mu ijuru nk'uko nabivuze tuzanahurira niko kuri niko kuri Uzaye komera nawe kandi musuhuze. Yego data. Ihangane kuko kuri umwuzukuru. Ndi navuze ko nitwa Onika. Natwe najye nitwa sinaruhamagaye Aaron. Sinaruhamagaye Aaron. Ndabona tunanasa. Ihangane kuko kuri umwuzukuru wawe Iradukunda Ariane. Uzaye amakuru yuko umwuzukuru wawe Iradukunda Ariane yishwe mwayamenye mute. Habaye ejo bundi kwa kabiri nyina akora ku bitaro by'umurenge wa Shingiro noneho imvura yari yahoze igwa
none arafara baragenda umwana ninge yamusigiraga ninge twajyaga twirirwana hano turi gukina kukarakana cy'imyaka 2 n'igice yego none akajya yigwa agatoragura dusimba ngo papa nanjye yanyitaga ngo papa ngo yego ngaba bari gukina ko none ari umuntu mukuru nuko noneho iyo ngezeho rero numva kine gakije ihangane ihangane nuko mbaho umwana yajya gatarabuka ngahamagara nti aba baturanye nti nta mwana wageze iyo ati ari hano ariko kundi mu ndani mwe nyine baturanye nayo bamukuru wanje yego ubwo batari hano umva gatema gasubiye mu nda none yabaye wa munsi turamushakisha turamubura Tramushakisha turamubura ubwo nyina yari yagiye yego mu kazi yari yagiye mu kazi ese nawe araho yari yagiye noneho mpamagara se si umwana ko twamubuze wamenya ko nyina yaba yamujyanye atoya umwana yamujyanye atari kwa mubyara we kwa mahoro ati niyakunze kusha ngaya ni mahoro nta wuriyo bari kumbwira ko ariyo yagiye bo noneho naye ngira icyizere kiburiya yende uwo mubyara we yagiye amuhetse binyanga mu nda nongera mpamagara umukazana wanje ku bitaro ati umwana ko twamubuze iyo ngeze abona ihangane muze ihangane no gukomera ihangane ihangane umwana ko twamubuze ntabwo baba bamujyanye aravuga ati ntabwo namujyanye namusizeho ngaho ati hari igihe yaba ari kwa mahoro kwa mubyara we konyine tewe nti mahoro nti nta wuriyo atari igihe aba yagiye amuhetse nuko noneho mahoro nibwo yazaga nyine ni umwuzukuru wanjye nawe ari kuba umukobwa wanjye atuye hariya noneho mahoro niko kuza ageze hano niko sha umwana ko twamubuze wari wajyanye nawe ngatereka da ntawe najyanye nuko ubwo none umwana yaba yagiye ko yari abana ko bamuhamagaraga bahariya nabaza bakambwira ngo ntiyari none nkaba nabajije nkaba nayo batari kumbwira amakuru ye none umwana yaba yagiye ubwo njye nari ndyamye kuko hari imbeho iyo hari imbeho ntabwo ngeraga hanze bitewe n'uburwayi bwanjye ubwo komeza kubaho umukecuru nawe atewe ati si uyu mwana byagenze bite ko nari ndi hano ku irembo yari kubagara hariya mu bishimbo umukecuru kugira agashogoro kaboneke ati kwaba yanyuzeho yari hariya dore hariya hariho n'ububagari dore hariya hariya kwaba yanyuzeho tigeze agera hano ku irembo ati kandi ko yageraga ku irembo akampamagara ngo mama nyine bakunze kuduha mu ntabwo bagira ngo sogokuru abuzukuru banjye bose bamuhamagara ngo papa na nyine kuri bakamuhamagara ngo mama kubera urukundo mubagaragariza niyo mpamvu ubwo noneho ngo baba bamaze kwira noneho se abaraje amaze kugera hano aratuvugisha ati si biti umwana twamubuze rwose no kwa mahoro nta wuriyo none uyu mwana byagenze bite yabuze kutwaye iyo yagiye noneho umuhungu ajya muri zango muri zingo dinye duturanye akava mu rugo arajya mu rundi umwana aramubura aje no mu ngo zituzengurutse umwana aramubura niko gukomeza guhamagara umugore we ati umwana twamubuze umugore we nawe araza aje none bafatanya gushakisha barashaka tugahamagara n'ubundi bwana bw'ubushuti bwacu tembwa kwa bashuti babimangiye na nti haba ha umwana waba wageze hano akaba yamujyanye turaheba ubwo barashaka kugeza saa cyenda hari bagishaka umwana arabura akimara kubura rero mutakiri twagomba gukora muri iryo joro
ubwo abajyama bararyama iyi abandi badushakisha kabaragenda dusigaraho bukiye mu gitondo rero ubwo barongera barahaguruka bajya gushakisha none wabahaje umuntu ngewe nkiryamye aza hano ati yewe ngwi ataga ntimwabuze umwana nti ati hari umuntu unterefonye ko hari akana kari wabo ngo cy'imyaka ibiri nti bampamagaye umuhungu wanje yewe nti bamwana arabonetse nti yaba ariwe noneho ati yewe nti ati reka nshakishe inomero ze z'uwo muntu uguhamagaye noneho mubaze uwo muntu wamubonye yari ashinzwe umutekano mu kagari noneho ubwo aramuhamagara amaze kumuhamagara noneho nanjye ndongera mpamagara uramukazana wanjye ndikugira ngo musubizemo gatima nti umwana arabambwiye ko abonetse ko ari ahantu ari undi mukobwa toya ati umugabo wanjye tumaze kuvugana ko atari we ati ko atari we ansubiza ari kurira nti ntabwo ari we ubwo noneho ndakomeza turakomeza ubwo bariyongewe ndaryamye kuko mpagurukaga ariko izuba ryavuye bitewe n'ubu burwayi ubwo noneho nkomeza kuryama n'umukanya bakomeza gushakisha ibiriya bakubwiye byose bakomeza gushakisha keza kabaye numva umuhungu wanjye arabiye uriya nyine papa w'umwana ndiye mukecuru ko umuhungu wanjye kuko umuhungu wawe yabiye bigenze bite ngo nguyu we ngo tumusanze munsi y'uburiri ngo bamwishe ngo ni umurambo tubonye nuko bimeze ngo ariko inkuru y'umwana isubira inyuma nkumva bari kuvuga bati twagezeyo hari ahantu hari itaka risha ihatwikiye ariko nyuma tuvuyeyo mu gusubirayo dusanga ryataka bari kuyeho harasamye bati noneho bidutera kujya gushakira mu nzu tugeze mu nzu dusanga umurambo nimwo guri munsi y'igitanda munsi y'uburiri bati nimwo twamukuye ubwo bibaho noneho ubuyobozi bw'umurenge n'ubw'akagari buraza bujyayo kuko njyewe ntabwo nshoboye kugera ntabwo nagiyeyo ubwo bijyamo ni ukubwo bahamagara n'ubuyobozi bwa ribu bose baraza babijyamo ni ko kuvuga bati noneho mumujyane ku bitaro bikuru bya Ruhengeri barebe icyamwishe ubwo baragenda bagezeyo baramusuzuma ubwo icyamwishe bo barakibonye noneho mu mugoroba nko hafi saa kumi n'umwe nibo barampamagaye ngo ninshakishe aho baramushingura ngo baraje ubwo nibwo nerekaga abantu hano hari abantu tumugende mu cy'ukuri hariya bampamagaye ko bagiye kuza bakamushingura ubwo nibwo bazaga umwana baracukura bamaze gucukura ubwo nibwo abandi bazaga bamuzanaga kuko ngewe ndi umudiverete w'umunsi wa karindwi noneho pasitoro n'abakuru b'itorero baraza basabira umurambo nuko baramushingura birangiriraho uko byumvikana nk'uko umwana yabimbwiye n'umukaza nawe yabimbwiye mwicaye n'abantu bo mu muryango wawe nabo mu muryango uwo mugore ni umukazana wa mukuru wanjye nkurikira nta n'undi muntu uciyemo njyewe turakurikirana namusanze se mufitanye amakimbirane nk'imiryango nk'amwe bakuru rwose nta makimbirane twari dufitanye uwo mukuru wanjye rwose ntabwo nabimuziza nta makimbirane nari mfitanye nawe uretse ko ibyabaye uriya uyu muhungu wanjye ni umuyobozi w'isibo noneho uwo mugore n'uwo bana we ingeso yabigishije niyo kwiba afite abana batatu imfura ye ni umukobwa uwo muhungu wafatanyije na nyina akurikira uwo mukobwa hari akandi kana gato gacutse nako baraho ariko ntacyo rwose mfanaho noneho icyo gihe icyo apfa n'uyu nguyu n'uyu muhungu wanjye ashinzwe ni umuyobozi w'isibo byabaye aho hari akarima namuhaye hirya ahingamo ibigori ntasarure noneho agiye gutambagira asanga barabimaze noneho agarutse asanga wa muhungu
ari guca ibigori by'umuturanyi wacu nyine ndetse byuriya mu gore uriya mu gore w'umutsatsi uriye urehejya wiba mukecu uriye noneho aramufata kuko nica ashinzwe amaze kumufata ati ntukazongere noneho we yanga kubisha abibwira uriya mu mama yabibwira umugabo we nyine noneho umugabo waraza ibigori ndetse babizana hano mu wanje ibigori bibaho noneho wa muhungu ati nimbwa zanyoneye nta kundi byagenda ariko ntukazongere ubwo noneho barakarwara ngo uriya ngo aramutangaje ngo amuhaye rubanda ngo uzarya ntakiriho ngo nzagukorera ikintu ngo kizakubabaza none dore icyo yamukoreye kizamubabaza none ngicyo yagikoze muze yego ari waruvuze ngo yamubwiye ngo azamukorera ikintu ngo azamukorera ikintu kizamubabaza none dore arabikoze muze umwuzukuru wawe uramuvuga ukagira ikiniga biranagaragara ko yakobaje cyane rwose ko kona kana kara keza kakubambwa gati papa kwa kunanyereka kwa mwakinaga ati wowe umva byari biryoshye mu nzozi zawe uryama ku buriri ni iyihe sura y'umwuzukuru wawe izagikunda kuza mu maso ni icyo uzakomeza kumwibukiraho ni uko mbese yari arameze nk'utazabaho kuko yari afite ubwenge umwana wari umaze imyaka ibiri n'igice ariko yazaga agaturagura nk'udusimba aha ngaha ngo papa ngo kandi kukandisha nuri tukakina ngaseka n'abagaseka ariko none ku njyewe ndi umuntu nageze mu dini mfite imyaka 12 muri 62 navutse muri 50 nageze mu dini mu itorero ry'abadivanisi mfite imyaka 12 ndi kuriramo ba mama na ba data bari abapagane ariko idini ryari riri bugufi niho ryari rigeze aho hantu nyine noneho njyewe nemera kuribamo nzi ibya bibiliya ndabizi nzi ngo ubugome buzagwira kera nyigira mu dini bajya baravuga bati ubwami buzatera ubundi bwami ubwoko buzatera ubundi bwoko ngiye kubonamo ndabihereye hano mu rwanda none ibyo ntibyahanuwe kuko ahubwo ni amahirwe twagize kugira ngo be kwihorera kwihorera ni bibi yego ni amahirwe twaje kugira kuko imana iracyadukunda nk'uko abana banjye bitwa imana iracyadukunda none kugira ngo bimbemo nubuze ngo nanjye ngo ngumbwire abana banjye ngo muzihorere oya kwihorera ni bibi ni ibintu bibi arya muze madamu wawe nuwe nakugira we muze madamu wanjye ari hehe cyangwa reka nganize abaturanyi nabo mvuga nawe ndaza kumugeraho mama mwaramutse ufashe nitwa Onika mwitwa nde nitwa Venance ya Nyirakaje Venance tubasanze aha ngaha mwaje gutabara umuryango wabuze umwana Iradukunda Ariane inkuru y'akababaro y'urupfu rw'uyu mwana w'ubuziranenge mwayimenye mute njyewe ejo ntaho narindi mu Ruhengeri ariko numva umuntu ari kubivuga ati uwo mwana wahukuza yapfuye baravuga bati n'uwo wariva wamwishe mbaza uwo muntu ntiyamwicishije iki ati ngo ni agasuka yamukubise mu mutwe ariko uwo mugore akaba yanagendaga ari kwiharira abantu ati ngo ibyo nzakorera hukuza ati bizamubabaza igihe cyose umugore we muri sosiyete ahangaha mu kagari mu mudugudu yitwara gato cyangwa se arabanyate n'abaturanyi muri rusange kubavuga akanagendaga ari igisambo ari guhora ari gukubagana yari umuntu uhoraga uri kuja kunywa yasinze ariko ubwo yanavayo akanamenya ukuntu araje kwiba ibintu by'abandi kuri wowe wumva ubutabera ari nk'iki bwakorera uriya muryango wishe ari uwo mugore n'uwo mwana we bababesheyo kuko nabo ntabo bakoze byiza kubera ko bari kubafunga burundu bamufunga akabayo n'ukuri wakoze cyane mama mwaramutse namwe uyu niwe nyirakuru mama mwitwa bande mwitwa Reniya Nyirarushako Reniya mbere na mbere mwihangane kubwo kubura kuzukuru keza kakamarayika
Nta wundi nzabona umeze nkawe. Ejo zamubona umwana wawe aracyari n'umukazana warahari, bazongera baguhe na kandi ntawamenye. Ni ukwizera Imana. Ikintu kiri kumbabaza muri ibi bintu rero kikanatuma mu mutwe wanjye ibintu byivanga, ni ukubona mu rugo w'abantu bo mu rugo ari nk'abo aribo bicana bikoramo. Ibi bintu nk'aho nk'Imana aribonye nk'umubyeyi umaze igihe kirekire, kubona abo mu rugo aribo bicana, ni irihe somo biri gutanga? Iki ni ibiki muri rusange nk'aho nk'umuntu mukuru, ko njye kubyumvisha byananiye kanje nk'umuntu mukuru? Uramu ni yangu za mbaba ye. Uramu na mkunda ga. Ani hanga na yuwe tse ya hala mbaba chivasa. Uramu na mkunda ga. Angamu nukona kandikana tufite muna ni kukari kugusa. Kwa wandi tukwalaba shinji na ninjena muze tukwale tulikuwe. Kwa kawamara gilu. Akukana kakaza na wanda techendi mungikuone. Kakaza tukagani ira. Kakamgiru tunu na ninga gasuri zutundi. Tukwa tukwiche yano mumbuga. Agatora guru tunu aku utumonyo. Kakaza kufashe kuchangu. Kwa mango karakurja. Tukaseka. Agatora guru tunda kajani na sekuru. None, umani ya vuzi ya mwishoro. Jejo, joku wa kaviri. Agia kula magasanga kwa wali. Mana kwa wabu ya pijanchi mwandikira. Yangani mama. Yangani. Ariko mbereko tujyane kuko kwihangana mu gani biragoye. Umwuzukuru wawe Iradukunda Eliane, niki uzakomeza kumwibukiraho? Niki wamuratira ku bandi babyeyi badukurikiye ahangaha ukavuga uti umwana arameze gutya, nawe ubyaye umwuzukuru umeze uku nguku, byazagushimisha? Mana mundekeraho. Okay, nta kibazo, mwihangane, ukomeze wihangane.